Amavuta y'inka ni meza mu gikoni kandi bamwe bavuga ko aryoha cyane cyane kubayarya. Kuyarya bifite akamaro kanini ku mubiri wa muntu kuko afite intungamubiri nyinshi kandi agafasha mu igogora. Twibakiranye ko akomoka ku mata kandi amata aricyo cyonyine mu biribwa ushobora gusanga intungamubiri zose umubiri w'umuntu ukeneye. Abahanga bemeza ko amavuta y'inka afata ubushyuhe bwo ku kigero kiri hejuru cya high smoke igera kuri degree Celsius 250. Ushobora gutekesha amavuta y'inka cyangwa se kuyakarangisha ntacikagurike nk'uko bigenda ku yandi mavuta. Iki kigero nicyo bivuze. Icya kabiri, amavuta y'inka ntiyangirika vuba bityo akaba adakenera kubikwa mu byuma bikonjesha igihe ukunda kuyakoresha kenshi. Akoze ku buryo uyakoresheje atagubwa nabi. Dore ko amavuta y'inka akoze mu buryo nta mata barimo, ari nayo mpamvu abantu baterwa ibibazo n'amata batabasha kwihanganira ibintu bibamo bizwi nka lactose, caseine n'ibindi. Amavuta y'inka yo ntacyo yabatwara. Aya mavuta y'inka kandi akungahaye kuri vitamin A na E zigera mu mubiri mu buryo bwihuse. Akaba akungahaye kandi ku byo bita K2 na CLA, ikizwe nka conjugated linoleic acid. Intungamubiri zirinda uturemangingo kwangirika by'umwihariko ku mavuta y'inka zarishije ku bwatsi. Afite kandi intungamubiri zimwe n'iz'amavuta azwi nka coconut oil. Amavuta y'inka kandi afite uruhererekane rw'ibinure biringaniye kandi iyo bigeze mu mwijima bihita bihindurwamo imbaraga umubiri ukenera. Abakora imikino ngororamubiri bashobora kuyakoresha nk'isoko y'imbaraga. Ariko kandi imbaraga zituruka muri urwo ruhererekane rw'ibinure biringaniye zishobora gukoreshwa n'umubiri mu gutwika ibindi binure bibi biba biri mu mubiri bigafasha kugabanya ibiro. Ari nayo mpamvu abantu bashaka kunanuka vuba burya ngo bafata amavuta y'inka bakariyo basimbuza amavuta asanzwe. Aya mavuta kandi akungahaye ku byo bita butyric acid, uruhererekane rugufi rw'ibinure byoroshye mu igogora. Ubusanzwe mu mara y'umuntu habamo udukoko tw'ingirakamaro duhindura intungamubiri zizwi nka fibamo acid yitwa butyric acid nk'iba mu mavuta y'inka ikajya gufasha amara gukora akazi kayo neza. Bivuze ko umubiri udafite umuze ufite ubushobozi bwo kwikorera igisa n'amavuta y'inka, ariko bikaba byiza kurushaho igihe ufashe amavuta y'inka nyayo kugira ngo urusheho kugira urwungano ngogozi rukora neza. Ubushakashatsi bugaragaza ko abantu bafite ibibazo mu rwungano ngogozi umubiri wabo udafite ubushobozi bwo kwikorera butyric acid. Ubushakashatsi kandi bukagaragaza ko iyo umubiri ufite ubushobozi bwo gukora butyric acid bigufasha no gukora uturemangingo tuzwi nka killer T cells dufasha umubiri kwica utundi turemangingo dushobora kwangiza duturutse hanze, bityo bikawongerera ubudahangarwa. Aya mavuta y'inka arinda ububabare bw'ingingo, afitemo icyo bita anti-inflammatoire ndetse na anti-cancers. Abahanga mu by'ubuzima bwa gakondo mu Buhinde bwitwa Ayurveda bamaze imyaka myinshi bakoresha amavuta y'inka mu buvuzi bwo kurinda ububabare bw'ingingo z'umubiri buterwa n'impamvu zitandukanye. Amavuta y'inka kandi afasha umubiri kuvubura acide izwi nka gastric acid ifasha mu igogora ry'amafunguro. Iyo umubiri ubasha kugogora neza ibyo wariye, umuntu agira ubuzima bwiza ntagire n'umubyibuho ukabije.